impamvu nyakuri y'uburyo ki FARDC ikomeje guhomba abasirikare benshi binjirira muri M23 kugabanyuka k'ubushake bw'abasirikare kugeza ubitabira urugamba n'abagezeho kugeza ubu ngo bagashaka kurwana biguru ntege. Ibyo byose biri mu bikomeje kubangamira operasiyoni ibikorwa bya gisirikare byose FARDC irimo ku butaka bwa Congo, bigatuma M23 intare za sarambwe zisatira umugambi ukomeye cyane wo gufata teritwari yose yose ya Masisi, ubundi ngo ibintu byose bikajya mu buryo ngo bakamenya neza ko bayishakira abasirikare bo kuyirinda ndetse ngo no kwikorera defense kugira ngo abaturage bayituye bagire amahoro. Ibyo byose bibangamiye eta major mu buryo bukomeye. Ese ni kubuhe buryo? Amakuru akomeye cyane turaje tuyakubwire. Mugunga muri Lac Vert harumvikana ibindi bikorwa kugeza ubu byongeye gutungurana mu buryo bukomeye, nyuma yuko FDLR ngo zongeye guhurira mu nama kugeza ubu yiswe udutsiko tugamije gushimuta ndetse no gukora ibikorwa kugeza ubu ngo byo kubona intwaro zikaze cyane ziri mu rongi artillery kugeza ubu akazigarurira zikoreshwa n'igisirikare cya SADC na MONUSCO ndetse ngo na FARDC kugira ngo zirwanishwe, ngo hagamije kugira ngo zirwaneho, nyuma yuko ngo zumvise neza ko ibitoro zikomeje kugabwa bishobora kugira ingaruka zo kurimburwa no mu buryo bukomeye cyane. Mu gihe M23 itaboroheye ngo ariko nanone leta nayo ngo ishobora kuba yabihindutse mu buryo bukomeye. N'urugamba kugeza ubu rweruye rushobora kuba ku mpande zombi, kugeza ubu zikomeje kumvikana mu mirwano ku butaka bwa Congo, bikomeje kuba amayobera akomeye neza neza ku butaka bw'iki gihugu. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, intwaro zipima amamiliyoni ziherutse kugurwa mu gihugu cya Romania zikagezwa ku butaka bwa Goma ngo zari zibigamije neza neza gusenya M23 Burundi. Hatanzwe iminsi ijana gusa zagejejwe aho bita Mugunga mu kigo cya gisirikare cya MONUSCO, zigiye kuraswa ngo zisanga misile n'ubundi zirasa nta kintu na kimwe zishobora gukora kuri M23 kuko tageti ngo n'ikoranabuhanga baziketseho ari ubutubuzi karundura kugeza bamaze gukorerwa Burundi, ngo niba rukunirwa kw'abasirikare ngo cyangwa se kutazikoresha uko zigomba gukoreshwa bya biranye. Ariko nanone bitabaza bacancuro nabyo biranga, ese izi ntwaro ni izihe zari zaguzwe na bande? Ibyo nabyo turi buze kubigaruka kugeza kuri aka kanya, byongeye kuba ikindi kibazo gikomeye. Benshi bakomeje kwibaza bikomeye ku mpamvu zikakaye zatumye ibiganiro hagati ya M23 n'ubutegetsi bwa Kinshasa by'umwihariko byihakanwa bya nyabyo n'ubutegetsi bwa Gisekedi udakozwa na rimwe ibyihura bye na M23 ngo no kwisanga yaganiye nabo mu bikorwa byose barimo na operasiyo zikomeye ku bwa Congo. Ibyo byose bitera urujijo mu buryo bukomeye. Ni inkuru kugeza ubu ya The East Africa yongeye gushyirwa ahagaragara kugeza ubu igaragaza ubugambanyi n'ubugome kurenze indengakamere kugeza ubu bwihishe mu ipfa ry'ibiganiro kugeza ubu rya M23 na leta. Ese rishingiye kuki? Ibyo byose turaje tubikubwira twamaze kumenya akantu ku kandi kuri icyo kibazo gikomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, Agise ya Rubaya kwinjirirwa na Wazalendo ikongera gukora ibikorwa by'ubucengezi byo kugera muri aka gace byongeye gutera M23 umusaka ukomeye cyane, nyuma yuko humvikanye abandi basirikare bashobora kuba baguye muri ibi bico kugeza ubu byiswe by'ibitero shuma. Ese biri gukorwa gute? Kubera iki ibi bikorwa byongeye kumvikana? Amakuru akomeye cyane kuri ibi bibazo byose karundura n'amakuru akomeye cyane twakomeje kugukusanyiriza turaje tuyakugeza akantu ku kandi. Mu makuru akomeye ku mutekano politiki na diplomasi tugiye kwibandaho neza neza ku butaka bwa Congo, ikaze mwese nanone inshuti zacu z'akadasohoka twongere duhure dukomeze turebere hamwe byose bikomeze kuvugwa, maze mwibuke kubana natwe mukanda like subscribe kuri buto mutuku mukuri no kunzugira, maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Ni inkuru zikomeye duhereye mu gisirikare cya FARDC muri iyi minsi irenze byibura imyaka ebyiri neza neza iki gisirikare cyumvikana kiri mu bikorwa bya gisirikare byo kurwanya abasirikare b'intare za sarambwe bamaze kuzengereza uburasirazuba bwose bwa Congo kugeza muri aka kanya. Bakaba barazengereje n'igisirikare cya Kinshasa mu buryo bukomeye, nubwo kitwaza koalisiyo ibikoresho bya gisirikare bigezweho. Ibyo byose bakaba bakomeje kubyamburwa ndetse barabyambuye ivumbi riratumuka. Ibyo byose ngo birazwi propaganda zikomeye cyane zabashizwemo basanze atari ko ziri, kuko bagera ku kigo cy'imirwano ngo bagasanga abasirikare barwana nabo n'intarumikwa. Ibyo bakora barabizi, bazi gutega ibico neza n'ibindi byinshi kugeza ubu byashegeshe bikomeye abasirikare, bigatuma babikamo ubwoba ku buryo basigaye banatuduce batanarwanye na gake, bakumva ko M23 yamaze kuhagera ndetse no kwagota ifite abasirikare. Amakuru make bamenye bakayakoresha neza biruka mu buryo bukomeye, abenshi bakaba bambaye imyenda ebyiri ku buryo ngo bahita bakuramo iza gisirikare bakisigarira n'abasivili.
bakwiriye bakiruka ariko batabishoboye bagahitamo kwiripotinga bakamanika amaboko ku buryo kugeza ubu imibare yamaze gushirwa hejuru y'abasirikare barambiwe urugamba barenga byibura ibihumbi bigeze kuri birindwi byose bimaze kuburirwa irengero abataratokeye mu mashamba bari muri M23 bararwana n'abagenzi babo imbere ku rugamba kuri frontline imbere ku gisirikare gitsinda gitangwa n'ibikenewe byose kugira ngo umusirikare agire ubunararibonye n'ubudahangarwa kugira ngo yinjire ku rugamba ameze neza n'ahandi ku rugamba ubu ngo ni ku ruhande rw'intare za Sarambwe ibyo biri mu byategetse gisekedi ndetse na eta major ngo kongera gukora ibishoboka byose ngo barebe uburyo ki bashobora kuvugurura igisirikare cya FARDC kuko kimaze gucikamo ibice mu buryo bukomeye bitewe n'irambirwa ry'urugamba kugeza urubera muri Kivu y'Amajyaruguru batazi ngo ruzarangira ryari ruzasozwa nande mu gihe ngo babona abategetsi bahora biryamiye mu manama bari kwitemberera ku isi hose babazanira intwaro umunsi ku wundi ariko nanone izo ntwaro zose ngo zikaba zigamije ngo kwica bene igihugu bahangana nabo byose mu kuyoberana gukomeye gutyo kwatumye ngo bamwe bacike intege ku rugamba abandi ngo babure uko babigenza kwicwamo benshi ibyo byose ngo byatumye abasirikare kugeza batakaza ikizere cyo kuzigera batsinda M23 iki kikaba ari ikibazo gikomeje kumvikana muri eta majoro ngo cyavuze umuti burundu kubera ko ngo abasirikare bagiye kubashiraho burundu nanone kandi ngo bakanga kongera kurwanira urugamba nabyo bikayoberana bakibaza ngo niba iki gihugu kizakoresha abacancuro kugeza ubu bihugu bigera ku munane byose bitiraniye ku butaka bwa Kongo ngo niba ari byo bizarwaniye intambara byayoberanye mu gihe ngo bene igihugu bose bazaba bayivuyemo biri kuba ikibazo gikomeye kuko ngo abasirikare ba FARDC ubu bari kwanga kurwana bya nyabyo muri iyi minsi n'indi nkuru kugeza ubu ikomeje kuba kasa mutwe si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande reka twinjire neza mugunga aho bita kuri Lac Verte harumvikana inama za FDL z'urudaca kugeza ubu zikomeje gukorwa ngo barashaka kugira ngo bashimute imbunda karundura kugeza ubu za FARDC ziri aha hantu zisheringa mu bice bitandukanye kugira ngo zizifashishwe mu mirwano kugeza ngo ari kwirwanaho nyuma y'ikoperasiyo zo kubahigisha uruhindu ndetse ngo n'ubugambanyi karundura ngo bwakazwe ngo hagati y'u Rwanda ndetse ngo na FARDC bukomeje kubatera ubwoba ko bashobora kuzarimburwa burundu mu gihe ngo ari kuri frontline ndetse n'ahandi hantu kugeza ubu batumwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa ibyo byose ngo biri gutuma bashaka kwigwizaho ubushobozi bw'intwaro karundura kugeza ubu zigezweho dore ko ngo inyinshi banazigishijwe muri ya myitozo itangwa na MONUSCO n'abasirikare ba SADC ibi nabyo byongeye kuba ikibazo gikomeye izi nama z'urudaca zikomeje kumvikana hagati y'aba basirikare ngo kugeza ngo bari gupanga umupango ukomeye cyane bikomeje nabyo gutera indi ntambara yeruye kugeza ubu ishobora kuvamo ihangana ryeruye hagati ya FARDC na FDL ubwabo maze ubundi ngo bagatana mu mitwe nyuma y'uko ngo imbunda kugeza ubu bahawe imyitozo karahabutaka nabo bagiye kuzikoresha bihimura ku basirikare ba leta mu buryo bukomeye ngo igihe cyose ngo babumvise neza ko bakomeje gukorana n'igisirikare cy'u Rwanda RDF mu kubahigisha uruhindu ku butaka bwa Kongo ngo by'umwihariko ijambo rimwe bategereje ngo niryo kubwirwa ko basohoye mu gisirikare cya FARDC ngo ubundi nabo bagatangiza urugamba rwabo si musiga kuko batajya ku ruhande rwa M23 nayo kugeza ubu itabemera ndetse ibanga urunuka muri ibikorwa byabo kugeza ubu bakoze by'ubugizi bwa nabi dore ko ari n'abajenosideri bakaba ikibazo gikomeye mu bicanye karundura budashobora kwihanganirwa na gake mu bikorwa byabo kugeza ubu bakomeje kugaragaramo ku butaka bwa Kongo ubu rero ikibazo gihari ni ngo ese FDL ishobora gusubiranamo n'igisirikare kugeza ubu cya FARDC cyakomeje kubimika kikabaha ubushobozi nta kasa mutwe amakuru yo turakomeza tuyababwira nanone kandi twinjirire mu nkuru zikomeye zikomeje kumvikana neza ku kibuga cy'imirwano ni mu mbunda karundura kugeza ubu bivuga neza ko ziri gukoreshwa neza mu bikorwa bitandukanye mu gunga n'operasiyo zikomeye zigamije kurasa M23 hifashishijwe imbunda karundura kugeza ubu zaguzwe no mu gihugu cya Romania murabizi neza ko ifite n'abacancuro ku butaka bwa Kongo ni imbunda zikomeza misiri ngo atajya ahusha na gake ariko ngo zageragejwe gukoreshwa ahashira mu juru rishira kuri tariki ya gatanu z'ukwezi kwa cyenda zose ngo babona uburyo zirasa zirutwa na longue artillery kugeza ubu banafite zikarurwa na BM21 kandi baraziguza akayabo k'amafaranga menshi cyane kugeza ubu akubye neza hafi inshuro eshanu y'amafaranga agurwa na BM21 zivuguruye zizwe kurekura umufiririzo karundura bisasu bikagenda byisekura mu bice bitandukanye ariko kugeza ubu igisirikare cya leta cyamaze kubona izi ntwaro zidakora ibintu birabatu tungura mu buryo bukomeye ubutubuzi bakorewe kugeza ubu n'igihugu cy'Ubushinwa nacyo ngo cyabahaye drone ngo zishobora kuba zitujuje ubuziranenge kuko nta kintu na kimwe zirakora ngo zerekane umusaruro ngo sibye ibitero bikomeye bagabye aho bita imweso bigatana abasirikare ngo bakomeye ba M23 babiri ngo ariko ibindi byose ngo bagerageje gukora ngo basanze ari
ubusa. Izi ntwaro nazo ngo zigiye kuba icyurumbo nyuma ko ngo bazitakarije akayabo kose ka miliyoni 20 zose z'igiro zagende neza kuri izi ntwaro, ngo bakaba zasanze zidakora zikaba zari ziteguye kurimbura ibirindiro byinshi bya M23 mu bice bitandukanye kugeza ubu igenzura ku butaka bwa Kongo. Ibi nabyo birakomeza kuba kasa mutwe ku gisirikare cya Kongo, gikomeje kwibaza niba ibi koko bizagira iherezo bikayoberana. Ibi byose kandi ngo bikaba ingaruka zikomeza gushyigikira intambara n'urugamba kugeza ubu rwakomeje kumvikana kuri ubu butaka. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande inkuru zirakomeza kuba kimomo. Impamvu nyamukuru, Gisekedi yakomeje kwanga ibiganiro bikazamo kidobya byo kuvugana na M23 n'intumwa zabo ngo bashyire akadomo n'iherezo kuri iyi ntambara. Kugeza ubu yakomeje guhinduka iy'ubucuruzi no kumugaburira mu buryo bukomeye, kuko yitwaza ngo ahora atembera mu isi hose ngo agiye kuvuga ngo uko imeze ngo ndetse ngo n'ukuntu ngo izarangira. Ibi byose ngo bikaba ngari turufu ya mbere ngikomeye cyane yatumye ubutegetsi bwe kugeza ubu bunamuryohera. Nanone kandi ngakabona impamvu nyamukuru ngo yagakwiye kuba ngo yirirwa ngatembera isi yose yigendera mu ngendo zidafite gahunda, ngo ariko nanone akabisha ko ngari mu bikorwa kugeza ubu ngo byo guhagarika ibikorwa by'u Rwanda ngo ku butaka bwa Kongo byifashishwamo M23 ngo icyuka gikomeye ibikorwa u Rwanda rudahwema guhakanira kuremye. Ariko nanone ukuri kwa nyako kukaba gushingiye ku kuba uyu mugabo atifuza ko amahoro na rimwe agaruka ku butaka bwa Kongo. Ibi biherwa ku bikorwa bye byose akomeza kugaragaza by'ubwiru byatumye ibiganiro byose bibakido bya mu buryo bukomeye ngo bwagashigikirwa urugamba narwo adashoboye. Abasirikare bamaze kurambirwa mu buryo bukomeye kandi abizi neza ko atanarutsinda, bikaba ikindi kibazo kugeza ubu gikomeza kwibazwa niyo abaturage ba Kongo bazahura mu ntambara zidashira. Byose bikibazo cy'akasa mutwe. Ibihugu bitandatu byose cyangwa se birindwi bibarizwa ku butaka bwa Kongo, icyo bizakora kuri ubu butaka atari ukurimbura nabyo bikayoberana. Intwaro zihora zirundwa muri Kivu y'Amajyaruguru icyo zizakoreshwa nacyo kikayoberana. Ibyo byose akaba ngo atabyitaho niba izo ntwaro zitazica bene gihugu, ni ikibazo gikomeye kugeza ubu kiri gusesengurwa n'ikinyamakuru The East African. Mwese mushobora kwisomera mukamenya neza umwanzuro ukomeye uvuga ngo ese Gisekedi ni umuyobozi ukwiriye kuyobora Kongo cyangwa no yurika. Byose ngo bizasubizwa nawe bwite ku giti cyawe ukurikije ibyo ubona muri ibikorwa byose na operasiyo zihora zibera neza ku butaka bwa Kongo mu bikorwa bitandukanye bya gisirikare bihora byumvikana umunsi ku wundi. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande irubaya muri ka gace kugeza ubu mwese muzi gakize kuri Koruta harakomeza kumvikana ikindi kibazo gikomeye kandi gikakaye cyane. Kugeza ubu ni ikibazo karundura kishobora kwibazwa na buri umwe wese uzi neza ibikomeza kubera muri Kongo. Ni ibikorwa bitandukanye cyane bya gicengezi bikomeje kumvikana ngo biri kwacengera ngo bishaka kuharimbura burundu. Ahantu mwese murahazi ko ari umurwa mukuru wa Koruta wambuye igihugu cy'igituranyi cy'agahugu Kenyegeje cyari cyaramaze guhabwa kugira ngo cyicururize kibonera amafaranga ngo guhemba abasirikare ngo cyazanye mu bikorwa by'ubucancuro ku butaka bwa Kongo. Ariko nanone ubu hamaze ngo kwinjirirwa n'abasirikare b'abacengezi biganjemo b'Abarundi, abasirikare ngo ba FDLR ndetse ngo n'abasirikare kugeza ubu bazarendo barimo. Aba basirikare ngo bakoze ibikorwa birimo n'ibyo kurasa abasirikare ba M23 umusaka udasanzwe urimo abaturage bananiranye ngo badashaka kuba M23 baha hantu ukomeje guteza ibibazo bikomeye ku buryo ari urugamba kugeza ubu karundura M23 ngo uri kurwana imbere ndani neza mu kwinjirirwa gukomeye. Ibi nabyo bikaba ikindi kibazo kugeza ubu cyongera ku bindi byakomeje kuvugwa byo kutagira abasirikare bahagije ngo bo kurinda neza uduce M23 yagicakira ngo ikakomeza gucunga umutekano w'abaturage kugeza ubu. Ngo nanone intambara ikaba igiye kugenda yaduka yiswe ibitero shuma ndetse no kwica abaturage, ubujura buhambaye bw'inka n'ibindi byinshi bikomeje kumvikana ku kibuga cy'imirwano byongeye guteza ubwega n'ikibazo gikomeye cyane ku butaka bwa Kongo. Byose bikaba bikubiye mu nkuru zikomeye. Ibyihebe rutura byazengereje ubutegetsi bwa Kinshasa by'umwihariko mu gukwirakwiza urwango n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi mu baturage batuye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bikanatuma u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bareba na ingwe ntabandi n'inkozi z'ibibi za FDLR zatangiye guhigwa bukware n'abasirikare ba RDF bafatanyije n'abasirikare ba FARDC. Ni ku butaka bwa Kongo mu nkuru zikomeye neza zikomeje kumvikana. Igoma murabyumva neza ko ari udutangiriye amakuru. RDF mu guhiga bukwara abofisiye b'inkozi z'ibibi za FDLR n'ibikorwa na operasiyo zigomba kumara iminsi 5 ubu zamaze gutangizwa mu buryo bukomeye. Ese zaba zahitanye bande ku munsi w'ejo? Dore ko aribo bivugwa neza ko Special Forces z'u Rwanda aribwo zamaze kugera ku butaka bwa Kongo. Inkuru zikomeye cyane kuri operasiyo n'ibikorwa bya gisirikare kugeza ubikomeje kubera neza ku butaka bwa Kongo turaje tubikugeza akantu ku kandi tunakubwira iby'amakuru agezweho kugeza ubakomeje kumvikana ku kigo cy'imirwano by'umwihariko turi buhere. Igoma turi bwinjire nanone ku
urugamba rw'umuriro wa nyawo ukomeje kumvikana neza ku butaka bwa Kongo mu gace ko mu birometero 25 kugira ngo ukandagire ku butaka bwa Goma. Turageraho bitakahumba isake muri operasiyo zikomeye cyane za gisirikare zikomeje kumvikana E23 nta by'imikino birimo yongeye koreka neza neza abarundi bari bazanwe na FARDC nyuma yuko SADC yanze kwataka no gukora icyo bita advance imbere cyane ku rugamba. Ibikorwa na operasiyo za gisirikare biri kumvikana muri aka gace n'ubundi bikomeje gukanga bikomeye ubutegetsi bwa Kinshasa. E23 yamaze guhagama byeruye ubutegetsi bwa Kinshasa muri utu duce. Amakuru akomeye cyane na operasiyo zikomeje kumvikana muri ibikorwa byose bya gisirikare turabivuga kandi ku kandi nta na kimwe dusize, byose twamaze kubitahura. Si ibyo gusa ariko nanone turi bugaruke kubikomeje kuvugwa hagati y'u Rwanda ndetse n'Uburusiya. Bivugwa neza ko ngo bwamaze kwakira ibihano kugeza ubyo mu burengerazuba bw'isi ariko bugafashwa n'u Rwanda kubona inoti kugeza ubuza amadolari ndetse n'amayero arenga miliyoni 25 zose zivunje zapakiwe mu mifuka kugeza ubu zikorikizwa i Moscow. Kugeza ubu operasiyo ikomeye cyane yongeye kugaragara mu binyamakuru byo mu burengerazuba bw'isi bigaruka ku Rwanda kugeza kuri aka kanya bamwe ntibabyumve neza, ariko dufite amakuru y'ingenzi kandi akomeye cyane kuri iki kibazo cyongeye kubibazwaho n'ibinyamakuru bikomeye byo mu burengerazuba bw'isi ngo byakoze ubushakashatsi ngo bikamenya neza ko Uburusiya ngo bwafashijwe n'u Rwanda. Ese koko byaba bimeze gute? Amakuru akomeye cyane turaje tuyakubwira. Ariko nanone si ibyo gusa, turi bugaruke nanone ku butegetsi bwa Gisekedi bukomeje kwibasirwa bikomeye ku bwicanyi karundura kugeza ubu. Costa Mutamba ukuriye ubutabera bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo arimo arashinjwa kugeza ubu bwicanyi bwose kuba bwarateguwe na leta agikandagira muri gereza ya Makara. Agatwibaza simusiga by'ukuntu igisirikare cya Gisekedi cyamaze gufungira abantu benshi muri gereza ya Makara barenga 20,000 ngo bakabisha ko ari 15,000, abarenga 300 baguye muri iyi gereza kugeza ubu ngo ntibavugwe, hakumvikana ngo abagera mu 170 bonyine. Ibi byose ni uburakari bukomeye n'urupfungo ku benshi ruracyakomeje. Abagerageje kuvuga ndetse n'abigaragambije bose ngo baracyakubitwa icyo bita kanduyi. Ese ubu bwicanyi bukomeye kugeza ubukomeje kumvikana ikinshasa buri burangire gute? Ibyo nabyo turi bubivuga kandi kandi bikubiye mu nkuru zikomeye ku mutekano politiki na diplomasi tugiye kwibandaho neza ku butaka bwa Kongo. Ikaze mwese nanone nshuti zashuza kadasohoka, twongere duhurire hano ku muyoboro mugari amakuru yagezweho, dukomeze turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa, maze mwibuke kubana natwe mukanda like subscribe kuri buto mutuku mukore no kunzogera, maze ubundi tujye tubana 5/5 muri izi nkuru zikomeye. Ni inkuru zikomeye dutangiye muri operasiyo karundura kugeza ubu yakomeje gutigisa ibitangazamakuru bikomeye biri kuyandikaho ubutitsa. By'umwihariko kuri operasiyo karundura kugeza ubu igisirikare cya FARDC kigomba gufatanyamo n'igisirikare cy'u Rwanda RDF. N'operasiyo ihuriweho igomba gutanga umusaruro simusiga mu minsi 5 gusa, ariko nanone izo minsi 5 ngo zigasiga umutwe wa FDLR umaze gucagagurwamo ibice mu buryo bukomeye. Ibyo by'umwara byumvise cyane, ariko nanone mukibaza mutizo ngabo zageze rero ku butaka bwa Kongo ntizahageze? Igisubizo ni iki rero? Izo ngabo zamaze kuhagera ni operasiyo karundura kugeza ubu bivugwa ko yatangizwe ku munsi w'ejo hari tariki enye z'ukwezi kwa 9 ahagana byibura saa 12 n'igice, aribwo hatangiye ngo guhigwa bukware bimwe mu byitso simusiga by'abasirikare kugeza ubu ba FDLR bakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi. Bamaze no kuba icyorezo n'icyitso gikomeye mu bikorwa kugeza ubu ngo bigamije kuzaga ibitero ku butaka bw'u Rwanda, bakusanya intwaro zimwe bagura kugeza ubu n'abawazarendo aba izindi bakaziba muri FARDC. Mu bikorwa kugeza ubu byinshi bamazemo guhabwa uburenganzira, ariko nanone bikaba ikibazo gikomeye cyari kibangamiye u Rwanda ku rwego rwa nyuma ku buryo cyashizwe ku meza mu bigomba kuganirwaho bwa mbere, ubundi ibindi byose bigaherwaho kugira ngo ibibazo byo ku butaka bwa Kongo bibanze bikemuke. Ariko u Rwanda rwo rwaramaze kujya muri operasiyo mu buryo bukomeye. Iyo operasiyo ya gisirikare bivugwa neza ko yo guhiga bukware abofisiye n'abasirikare bakomeye ku butaka bwa Kongo, ariko by'umwihariko aba mu mutwe witwa iterabwoba wa FDLR niyo igomba kubanziriza imbanziriza mushinga z'ibikorwa kugeza ubu byose bigomba gutuma ubutegetsi bwa Kongo buhabwa ubugenzuzi bweruye cyane ku bikorwa kugeza ubera mu burasirazuba bwa Kongo, n'u Rwanda rukagira uruhare mu gutuma imirwano ya 23 irimo ihagarikwa, ndetse nanone ya 23 byanashoboka nayo ikinjira mu biganiro byeruye byo gusubira inyuma no kurekura uduce ngo ishobora kuba yarafashe, ariko nanone tudahawe leta ngo ahubwo igakomeza kutugenzura, ariko noneho byitirirwa leta n'ibikorwa byose bigakomeza abaturage bakava mu buhunzi imbere mu gihugu indani bagasubizwa mu bice kugeza ubu bamaze kuvamo bahunze iby'umutekano muke kugeza ubikomeje kumvikana n'ibiteruka rundura FARDC ho rigaba kuri E23 no mu bice igenzura, bityo abaturage bahabarizwa bose kubera ubwoba bukomeye bw'induru z'ibisasu bagahungira imbere mu gihugu. E23 rero
ibyo byose ngigomba kubikurikiza ariko hagendewe kugeza ukora operasiyo zo kurwanya FDLR dore ko nayo ari kusonga mu byirwanya kugeza ubu ku butaka bwa Kongo RDF rero ishobora kuba iri kubafasha mu buryo bweruye kugeza ubu none ngo bwumvikanweho hagati inzego zombi z'ibihugu bibiri kugeza ubu nta byo kongera guca ku ruhande amakuru rero dufite atari hivumbi kandi akomeye cyane abayobozi ba FDLR batangiye gukorwa amakazi mu buryo bukomeye cyane ku buryo ngo inkuru zeruye ziva ku butaka bwa Kongo hari byihebe bigera kuri bitandatu byo muri FDLR byamaze kwararikwa ndetse no korekwa mu buryo bukomeye FDLR ikaba yamaze gukwira imishwaro imwe n'imwe bari bafite n'ubwo bukomeye bwo kuba bakiba muri uyu murwa mukuru ndetse ngo bari no ku mupaka abenshi batangiye guhungira mu bice bitandukanye mu buryo kugeza ubu butigeze busobanuka ariko nanone iyo operasiyo bivugwa ko ari ingorabahizi bitewe n'iminsi mike kugeza ubu izamara ariko nanone ku buryo ngo aba bose bataba bishwe muri icyo gihe gito cyane cyangwa se ngo babe bafashwe ariko ngo ibishoboka byose bizakorwa kabone nubwo ngo baba baciwe intege bamwe bagasubizwa inyuma ibyo nabyo bifite ishingiro rikomeye ariko ngo badahawe ingufu zose ngo bidegembye ngo babe nkaho nta muntu bakeneye cyangwa se ubahiga ibyo nabyo byaba ari ikindi kibazo gikomeye ubu rero ibyo ni ikibazo kugeza ubukiko genda gikemurwa gake gake haherewe ku by'ingenzi ndetse ngo nibyo bimaze kubakika ibyo bikaba bigiye kubanza gusenwa nabo igihe bazaba bikusanya n'undi muti uzabura kubonwa ariko nanone ubutegetsi bubanje kwihuza kugira ngo FDLR izarwanwe mu buryo bukomeye ubu tuvugana abarwanyi ngo nabo batangiye kwikusanya mu byo bise operasiyo kugeza ubu ngo zo kwirwanaho ibyo nabyo bikaba ari urugamba kugeza ubu rweruye rukomeje kumvikana kuri ubu butaka rutagomba gusiga ubusa gusa turagikomeza tugende tubagezaho amakuru yose y'ibikomeje kumvikana ku butaka bwa Kongo si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande katugaruke neza isake ni muri metero 28 mu gace kitwa Kahumba ni agace gakomeye cyane kugeza ubu E23 bivugwa neza ko yabarizwagamo ku butaka bwa Kongo ariko by'umwihariko hazengurutse Goma kuko ni mu birometero bike cyane ni agace gakomeye kuri strategique bivugwa neza ko E23 kugacakira kwayo kwatumye FARDC ihurika n'abasirikare ba koalisiyo yabo ni mu buryo bukomeye cyane bwo kugabwamo ibitero byifashishijwe ngo abasirikare neza neza ngo bari mu bikorwa by'ubucancuro baturutse mu Burundi abasirikare bo mu bikorwa by'ubucancuro bafatanya na wazarendo n'abasirikare ba FARDC mu gukora icyo bita advance ndetse no kwataka ntibajya bagenda inyuma y'abasirikare ba SADC babirondo kwabo ndetse banagenda kwabo bitewe n'uko ngo bavuze ko aba basirikare benshi ngara abanyabwoba ndetse n'ibiryo n'uburyo bwabo bw'imirwanire buciriritse cyane kujyana nabo ngari nko kwiyahura gukomeye ibyo ariko byabagendekeye E23 mu gico kitagabanyije aho bita Kahumba ibamenamo ibisasi vumbi riratumuka abenshi barapfa ambulance zicicikana neza neza zongiye kumvikana agana ku mugoroba ushira kuri itariki ya 5 z'ukwezi kwa 9 zuzuye Goma zitwaye imirambo n'abasirikare b'inkomere batabaza mu buryo bukomeye bitewe n'ibikorwa bakorewe na E23 kwataka kwabo kugenda nabi iratsembatsemba ivumbi riratumuka umubare wakiyongera cyane ku buryo bashobora kuzamuka bakagira mu ijana baguye muri bitero simusiga byongeye gutangizwa ku munsi w'ejo nyuma yuko SADC nayo yiriwe ikora icyo bita sharing ikomeye cyane hifashishijwe imbunda za 9mm ndetse na mortars n'izindi nyinshi kugeza ubu zitandukanye zamaze kuzanwa ziri ku kigo cy'imirwano ngo zigamije gushyira mu bikorwa ibya operasiyo yiswe Springbok inyinshi zikaba zaravuye muri MONUSCO ntiharamenyekana neza ko E23 yaba yatakaje abasirikare cyangwa se yabakomerekeje dore ko amakuru yo ku ruhande rwa E23 bitewe n'ukuntu ibifite abasirikare n'ubundi badapfa kugaragara bigoye cyane gupfa kuyamenya mu buryo bworoshye kuko nta ruhande urwo arirwo rwose rupfa kuyagarukaho usibye kugereranya no gupfa kuvuga amakuru y'igihuha ariko ngo biragoye cyane kumenya amakuru y'abasirikare bapfuye cyangwa se baguye ku rugamba ku ruhande rwa E23 muri ubwo buryo bworoshye gutyo kuko n'abapfuye biragoye ko basigwa inyuma ngo babonwe n'uwari we wese mu gihe imirwano yose yakomeje kumvikana dore ko na FARDC yaba ibigaragaza umunsi ku wundi n'isaha ku yindi mu mirwano karundura bahora bahuriramo umunsi ku wundi si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ni inkuru kugeza ubu yongeye kugaragara mu binyamakuru bikomeye birimo Daily Monitor ibinyamakuru bikomeye birimo Daily Mail ibinyamakuru bikomeye birimo CNN igaruka ku kuntu u Rwanda ngo rwafashije mu mizo ya mbere igihugu cy'u Burusiya igihe cyafatirwaga ibihano karundura bikakaye cyane birenga ibihumbi kubera ibitero bikomeye iki
iki gihugu cyari cyamaze kugaba ku gihugu cya Ukraine n'ibitero karundura kugeza ubu bigikomeje, ariko noneho binakaze cyane. Uburengerazuba bw'isi bwakoze ubushoboka byose kugira ngo bikomenyereze Uburusiya bwe kuzogera kufata ku cyo bita amadolari cyangwa se amadovize y'ibi bihugu bikoresha umuryango umwe bw'ibihugu by'Uburayi. Murabizi neza ko bakuye muri gahunda nyinshi zirimo za Swift mu buryo bwo kwishurana hifashishijwe ikoranabuhanga n'ibindi byinshi, ariko ngo Rwanda ngo rwaba rwarifashishijwe n'igihugu cy'Uburusiya mu gutanga imifuko y'amadolari ndetse ngo ni note z'amayero zigera kuri miliyoni 21 zose z'amayero. Ibyo bikorwa byose ngo bikaba byarabaye ngizo kampani zikomeye zipakurura ng'iby'imizigo ngo zigaragaza neza neza ibimenyetso n'ibikorwa kugeza ngo byaba byarakoze ngo inote ziturutse i Kigali zerekezwe i Moscow mu bikorwa kugeza ubu byiswe neza neza ibyo gufasha iki gihugu mu buryo bwo kugeza ngo kubona amadovize. Ni inkuru kugeza ubu yongeye gucikisha igikuba ngo kuba u Rwanda ngo rwararenze ngo ku by'umuryango umwe bw'ibihugu by'Uburayi washizeho ng'izindi note zirenga miliyaridi imwe ngo zikaba zarageze zikusanwa ziturutswa mu bindi bihugu kugira ngo zijyanwe mu gihugu cy'Uburusiya zijye zikoreshwa hishurwa ibikoresho ndetse n'ibindi bintu bitandukanye bijyanye kugeza ubu n'ibyo Uburusiya bwakeneraga mu bihugu by'amahanga. Amakuru nanone akomeza kuva mu bitangazamakuru bikomeye avuga ko izo nkuru zose ngo zo kuntu Rwanda ngo zwafashije igihugu cy'Uburusiya kubona ngayo mafaranga byakusanyijwe ngo n'ibigo byigenga bikora neza neza ngo bitagamije inyungu ngo kuyuga by'indege mpuzamahanga ku isi hose ngo aribyo byabonye ubwo bugenzuzi bw'icyo kibazo gikomeye ngo Rwanda ngo rwaba rwarateje ngo ruhahereza igihugu cy'Uburusiya ibi bivuzwe haruguru, ngo ariko nanone ngo rukaba rwari rwaramaze kwizerwa kuko ngo iyi ntambara igitangira u Rwanda rwagaragaje ko ruri ku ruhande rw'igihugu cya Ukraine muri ibi bikorwa byose ngo byabaga neza ku butaka bw'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko nanone bikabera mu muryango w'abibumbye buri wese agaragaza uruhande aherereyeho kugira ngo byibura Uburusiya ngo burekere ibitero byari byamaze kugabwa kuri Ukraine izizwa kuba ishaka kwinjira mu muryango wa NATO umwanzi ukomeye cyane w'Uburusiya. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande guverinoma ya Kinshasa ariko by'umwihariko Felix Antoine Tshisekedi akomeje kotswa igitutu n'umuriro karundura mu mbuga nkoranyambaga ndetse n'ahandi hose ku bwicanyi karundura ngo yateguye bwo kwibasira abatavuga rumwe nawe babaga muri gereza y'amakara ngo nanone kandi batigeze bafungura nyuma y'uko abapakiye akabapanga abarenga 1500 bemere kujya muri gereza akazamura umubare akawugira ngo 2025 byose by'abantu badacirwa imanza abantu badasohorwa bafunzwe nta madosiye abagera kuri 300 bakaba hagezwa byibura buri joro ryo ku cyumweru. Ibi byose ngo bikaba byarabaye ikibazo gikomeye i Kinshasa. Coste Mutamba minisitiri w'ubutabera ushinzwe gufunga abantu gusa ngo nta gufungura agira. Ibi byose ngo bimaze gutera impfu z'abantu barenga 370 bose muri gereza, ariko leta ikabisha ko abantu 70 ari baherutse gupfa bishwe ngo n'abacunga gereza. Ibyo ngo n'uburimanganyi bukomeye cyane ngo bararashwe ivumbi riratumuka, ariko umubare n'ubundi wabagombaga gupfa wari wamaze kugirwaho kuko ngo ari gahunda ikomeye cyane irateguye n'ubutegetsi bwa Kinshasa mu rwego rwo kwikiza batavuga rumwe nawe, ngo ariko nanone bicishijwe muri iyo nzira mbi kugeza ubu y'ubwicanyi karundura. Amakuru akomeza kutugeraho anagira no mu bitangazamakuru bikomeye yemeza neza ko leta ya Kinshasa kugeza ubu itarasobanura neza impamvu yivuganya aba bantu bageze kuri uru rwego, nanone kandi ntinasobanure neza uko bizagenda kugira ngo aba bantu bapfire muri gereza bahabwe ubutabera. Coste Mutamba gisuri gereza amakara yahaswe ibibazo bitunguranye cyane hafi no gukubitirwamo ku buryo ngo yavuyemo atagicira ngo gagwe. Abaturage bavuze ngo barinigura bavuga uburyo kireta igiye kuzabica bose ikabamara ibintu birayoberana. Nawe yavuyemo atazi uburyo ibibazo by'uruhura ashobora kubikemura mu gihe bivugwa neza ko Kinshasa idagica imanza n'imwe ku bibazo bikomeye cyane by'abantu bafungiye muri gereza y'amakara kugeza ubu bagiye kuzapfurubozo mu buryo bukomeye cyane hano ku butaka kugeza ubu bwa Kinshasa. Amakuru ahava yose akomeje kwibasira ubutegetsi bwa Tshisekedi ashobora kubyara imyigaragambyo ikomeye cyane Kinshasa ibintu bikadogera. Mukomeze mukurikirane gusa mwumvereza ko bigiye kuba bibi cyane vuba na bwangu abantu bari buze kumirwa. Byose byakomeje kuba inkuru zikomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande kwinjiye ku makuru akomeye ku butaka bwa Congo akomeje kumvikana biremezwa neza ko Minova ubundi bwato bwa gisirikare bugezweho bwarwanishwaga n'abamarine ba FARDC bwongeye guturitswa n'abasirikare b'intare za Sarambwe Minova HF na Bweramana. N'ibikorwa kugeza ubu bya gisirikare bimaze iminsi bishegesha FARDC mu buryo bukomeye, ariko noneho uyu munsi wo byabaye agahomamunwa gakomeye. Operasiyo y'akantu ku kandi y'ibi bikorwa byose 23 ikomeje gukora bikomeje gushegesha ingabo ziri ku rugamba ndetse kuzataka kugeza ubu byamaze gufata indi ntera
ese baburashe butwaye iki bwari bugiye hehe niki cyari kirimo ibyo byose turaje tubisobanukirwe neza FAHDC mu gahinda mu buryo bukomeye sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turerekeza imasisi muri operasiyo Karundura kugeza ubu yongeye kugaragaramo indege ya suko y'25 y'23 ikayibona mu gipimo cya radari zayo maze ubundi abasirikare ba FAHDC bakabimenya n'abapayiroti bari bayirimo bakayisubiza inyuma ikitaraganya turaza kumenya neza icyo arigamije n'icyo arije gushaka ibyo byose turaje tubibabwire mu makuru akomeye kugeza ubu twamaze gutegura neza kugeza ubu kano kanya akomeje kotsa ibitangazamakuru ku butaka bwa Kongo sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ese koko M23 ribuze kwikura ku bitero Karundura kugeza ubikomeje kugabwa hisake imbere y'ibi bitero bikaze cyane 8mm pararozi n'imbunda Karundura kugeza ubu zikomeje gucanga canga amasasu mu bice bitandukanye kugeza ubu M23 iherereyemo turaza kukubwira neza iby'imirwano Karundura ikomeje kumvikana muri aka gace kasake yakomeje kuba kasa mutwe mu buryo bukomeye dore ko ibintu hano bikomeje guhindura isura isa ku yindi n'umunota ku wundi turabigarukaho sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande abaprokomando bivugwa neza ko araba FDLR ariko ngo bafatanyije imyitozo n'abasirikare ngo ba FAHDC bamaze kwiyunga ngo maze bakora igisa nk'umutwe w'inyeshamba ugamije kurwanira abasirikare ngo ba FDLR kugeza ubu bamaze kwemezwa neza ko bagiye kugabwa ibitero simusiga byo guhigwa bukware ku butaka bwa Kongo ngo bagiye gukora ibishoboka byose ngo barwanye ingabo zizabarwanya ubutumwa busha batanze buri mu bwongeye gutetiza neza neza bimwe mu bitangazamakuru byo muri Kongo ibintu bikomeje guhindura isura ku buryo ashobora kuvuka urundi rugamba kugeza ubu rwihariye rutarurwa M23 na FAHDC ibyo byose turabinyuramo neza muri amakuru twamaze kugutegura ku mutekano politiki na diplomasi ikaze mwese nanone inshuti zacu zakadasohoka twongere tubane dukomeze turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa maze mwibuke kubana natwe mukand like subscribe kuri buto mutuku mukore no kunzogera maze ubone tujye tubana 5/5 muri ze nkuru zikomeye M23 ntare zasarambwe amakuru ari kuva ku rugamba kugeza ubakomeje kuba meza cyane ku ruhande rwayo nyuma yuko yumvikanye mu zindi operasiyo Karundura zikomeje gushigisha bikomeye cyane ubutegetsi bwa Kinshasa by'umwihariko mu mirwano Karundura ikomeje gukikiza goma mu bice bitandukanye bw'iswe strategy y'urugamba Karundura kugeza ubu M23 ikomeje kurwanamo mwumvise iby'ibitero Karundura kugeza ubu byari byabyutse bigabwaho hakoreshejwe misile nini cyane kugeza ubu zimeze nka panza zise kuraga neza neza mu birindiro byayo ifite aho itabwira mana ndetse ngo abandi bakarasa mu gace kitwa Rumbishi n'ubwato bikomeye cyane bwa FAHDC bwabikoraga ariko 23